Jack Stone on the mic. Incyuye ukuri, nabaye umusinzi ariko ndakivuga. One J Stone ahita yinjira mu vibe. Nitwa J Stone, umugabo wo ku muhanda. Ubuzima bwanjye bwandushije intambara, sinigeze ngira ishema. Nabaye mu mwijima nzirikana habi. Buri nzoga nanywaga yari n'amasasu y'indaga. Nari ku gasozi nazo umutuzo. Buri joro ndagira icyizere naba inshuti bari baranze. Ghetto yankuyemo amaraso, inzozi zanjye zirahunga. Inzoga yambaye nk'umwambaro, ibibi bihinduka akamenyero. Nabaye umusinzi, Jay Stone yatsinzwe. Nkoresha ubusinzi nk'ingabo, ariko mbere narasenyutse. Inshuti zaranyibagiwe n'umuryango wararenze. Nambaye ibibi, Mana nyabuna ungarure ku nzira. Yeah. Imvugo y'umuhanda ni ukuri gutera cyangwa mfite inkovu ku mutima, si izo kurwana, izo kwicwa n'agahinda. Narambaye ibikomere nk'imidari y'umujinya. Umukobwa wanjye yararize ati: "Papa, urihe?" Sinari mwiza, sinariho. Nari nzi ko ndi boss mu gicuku. Ubuzima bwangije butuma mba igicucu. Nanywaga ndimo gusaba icyizere, ariko nacyo nari mfite. Stone si izina ry'agasuzuguro, ni muri wavanye kure. Nabaye umusinzira, ariko ndashaka guhaguruka ndamuke. Nabaye umusinzi, Jay Stone yatsinzwe. Nkoresha umusinzi nk'ingabo, ariko mbere narasenyutse. Inshuti zaranyibagiwe n'umuryango wararenze. Nambaye ibibi, Mana nyabuna ungarure ku nzira. No kuvuga nk'intwari, igihe kirageze. Jay Stone ntabwo agihunga. Nabaye mu mwijima, none ndashaka urumuri. Ntabwo nifuza kuba icyatsi cyatwikiriye ubuzima bwanjye, nifuza guhindura amateka. Sinzongera kuba imbata y'inzoga. Iri ni ryo jambo ryanjye ku rubyiruko n'abari mu nzira. Nimwumve, nabaye umusinzi, ariko nimugende iyi nzira, ubugingo buracyashoboka. Nubwo waba waraguye, Jay Stone aracyahagaze. Nasongera kuhakana ukuri. Yego, nabaye umusinzi, ariko sinshaka kugumaho iteka. Ibi ni by'ukuri, si show, ni real life. Jay Stone out but rising.